twongeye turatomboye bana b'Imana kuba duhamagara na Nyagasani kubw'ineza ye, ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, ije kudukiza kuri iki cyumweru cya 11 mu byumweru bisanzwe, tariki 14 Kamena 2026. Dore amasomo agiye kuduhuza n'Imana. Isomo rya mu gitabo cy'Imuka Misiri, umutwe wa 19, umurongo wa 2 kugeza kwa 6. Mu kwezi kwa 3 nyuma y'aho Abayisiraheli baviriye mu Misiri, bahagurutse i Refidimu bataha mu butayu bwa Sinayi, nuko baca ingando muri ubwo butayu. Isiraheli ica ingando aho ngaho hateganye n'umusozi. Musa rero azamuka umusozi asanga Imana. Uhoraho amuhamagarira mu mpinga y'umusozi avuga ati, bwira utya inzu ya Yakobo kandi utangariza Abayisiraheli uti, mwiboneye ubwanyu ibyo nakoreye Misiri, n'ukuntu mwebwe nabahetse nk'uko kagoma igaruka ihetse abana bayo, maze nkabazana mbiyegereza. None rero nimwumva ibyo mbabwira, muzabange bwite mu miryango yose, nubwo isi yose nayo ari iyanjye, ariko mwebwe muzambera urugaga rw'intore zishengerera n'umuryango mutagatifu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 100. Nyagasani uratubera inzira zigeza ku bugingo, kandi uzatwinjize mu ngoro yawe. Nimusingize Uhoraho abantu b'isi yose, nimumugaragire mwishimye, nimumusanganize impundu z'ibyishimo. Nimwemere ko Uhoraho ari we Mana, niwe waturemye none turabe, turi umuryango n'ubushyo yiragiriye. Kuko Uhoraho ari umugwaneza, urukundo rwe ruhoraho iteka, ubudahemuka bwe bugahoraho kuko ibihe bigenda bisimburana. Isomo rya 2 ryo mu baruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 5 umurongo wa 6 kugeza kwa 11. Bavandimwe, koko rero igihe twari tugifite intege nke, Kristo yapfiriye abanyabyaha ku munsi wagenwe. Birakomeye ko hagira upfira intungane. Sinzi niba hagira uwemera gupfira inyangamugayo. Imana rero yerekanye urukundo idufitiye, kuko Kristo yadupfiriye kandi twari abanyabyaha. None ubwo twagizwe intungane n'amaraso ye, tuzarokorwa nawe uburakari ku buryo busumbijeho. Koko rero niba twariyunze n'Imana mu rupfu rw'umwana wayo, kandi nyamara twari abanzi, ubwo twiyunze tuzarokorwa mu buzima bwe ku buryo busumbijeho. Si n'ibyo ngibyo gusa, twishimiye Imana muri Yezu Kristo umwami wacu, ari ubu ngubu wadufashije kwiyunga. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu kwanditswe na Matayo, umutwe wa 9 umurongo wa 36 kugeza ku 38, n'umutwe wa 10 umurongo wa 1 kugeza ku 8. Muri icyo gihe Yezu abonye imbaga y'abantu abagirira impuhwe, kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba. Nuko abwira abigishwa be ati, imyaka yeze ni myinshi, ariko abakozi ni bakeya. Nimusabe rero nyiri imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Amaze guhamagara abigishwa be 12, abaha ububasha bwo kuganza roho mbi no kuzirukana, nubwo gukiza icyitwa indwara n'icyitwa ubumuga cyose. Dore amazina y'izo ntumwa 12. Uwa mbere ni Simoni witwa Petero na Andereya murumuna we, Yakobo mwene Zebedeyi na Yohani murumuna we, Filipo na Bartolomayo, Tomasi na Matayo umusoresha, Yakobo mwene Alufeyi na Tadeyo, Simoni w'Ikana na Yuda Isikariyoti wa wundi wamugambaniye. Abo 12 Yezu abohereza mu butumwa, kandi abihanangiriza agira ati, ntimwerekeze mu karere k'abanyamahanga, kandi ntimwinjire mu migi y'Abanyasamariya, ahubwo musanye intama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli. Aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Mukize abarwayi, muzura abapfuye, abembe mubakize, mwirukane roho mbi. Mwahawe ku buntu, mutange ku buntu. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Mwahawe ku buntu, namwe mutange ku buntu. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ndagusaba gufungura buri munsi. Ngushishikarize gufungura buri munsi, ariko ntuzibagirwe gufungurira abandi buri munsi, dore ko twahawe ku buntu. Nidutange ku buntu, ijambo ry'Imana ni ubuntu. Nawe rero usabwe kuritanga kuki? Ku buntu. Uyu munsi amasomo aratwerekeza ku buntu bw'Imana, aho Nyagasani ajya twongera kutwibutsa ko turabe, ko kandi aduhamagarira kumukurikira no kumukurikiza, natwe tukagira ubuntu kuko nawe ari umunyampuhwe n'umunyaneza, agira ubuntu butagira urugero. Kiliziya y'isi yose
turi ku cyumweru cya 11 gisanzwe. Amasomo twateguriwe nadufasha kuzirikana ku mpuhwe Imana itugirira ndetse n'uburyo itugirira icyizere ikadutora igira ngo idutume. Nawe nanjye tuze kuyitumikira, tugendane nayo tuyikorere buri munsi. Ingingo remezo dufasha kuzirikana kuri amasomo iragira iti uko Imana ihora iguhangayikiye wowe nanjye. Imana ihora ihangayitse kubera wowe, kubera njyewe. Ihora ihangayitse kugira ngo ikugirire neza, igire n'abandi neza, itugirire neza twese. Niyo mpamvu itugirira impuhwe, hanyuma natwe kaza gutwizera idutuma. Uko Imana ihora iguhangayikiye. Guhangayika uze kubyumva mu buryo bw'uko Imana ibabara kubera wowe, kubera njyewe, hanyuma bikaza kurangira ikubabariye nanjye mbabariye kubera impuhwe zayo. Uko Imana ihora ihangayitse kubera wowe, kubera njyewe. Imana iraduhangayikiye. Turazirikana ingingo 3 ziza kudufasha gucengerwa n'ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana mu Imana itugirira. Icya mbere, Imana ihangayikishijwe n'imibereho yawe mibi cyangwa myiza. Icya kabiri, hari icyo Imana yemeje gukora mu buzima bwawe. Icya gatatu, ni Imana iguhangayikiye, ni Imana hari icyo ikora mu buzima bwawe kubera impuhwe ikugirira. Icyo Imana yifuza ko wakora mu buzima bwawe, kuko Imana iraguhangayikiye, Imana ishishikajwe nawe. Reka duhere ku ngingo ya mbere, ko Imana iguhangayikiye, Imana ishishikajwe nawe. Mu isomo rya mbere tumaze kwakira ryo mu gitabo cy'Imuka Misiri, twumvise uburyo Imana ihangayikiye umuryango wayo. Imana yita ku muryango wayo, igakora urugendo n'umuryango wayo, ibavana mu gihugu cya Misiri ibaganisha mu gihugu cy'isezerano. None rero nimwumva ibyo mbabwira, iby'Imana byose yavugaga na Musa byari byerekeye ubuntu Imana igirira umuryango wayo, urukundo ikunda umuryango wayo. Ubwo yabwiraga Musa ati genda ubwira Abisirayeli uti mwiboneye ubwanyu ibyo nakoreye mu Misiri, n'ukuntu mwe ubwanyu nabahetse nguko kagoma igaruka ihetse abana bayo, maze nkabazana mbiyegereza. Amen, amen, amen. Nguko urukundo rw'Imana, nguko no muri ibyo Zaburi yabigarutseho. Imana ituyobora mu nzira yayo, inzira igeza ku bugingo, ishaka ngo tuba bayo, umwihariko wayo, ku mpuhwe zayo. N'isomo rya kabiri naryo ririmo kwitanga, Yezu twitangira kugira ngo tubeho neza za mpuhwe ze. Pawulo ati bavandimwe, koko rero igihe twari tugifite intege nke, Kristo yapfira abanyabyaha ku munsi wagenwe. Amen, amen. Izo mpuhwe Imana itugirira nani zigaragaza ku musaraba igira ngo twitangire. Izo mpuhwe kandi turazumva Yezu azigira ubwo yaruzi imbaga y'abantu akabona barushye, ngo bameze nk'intama zitagira umushumba. Iyo mbaga nyamwinshi imukurikiye, uko guhangayikishwa n'iyo mbaga iri mu kababaro ibuze umushumba. Yezu akadusaba natwe gusabira abashumba, ati nimusenyere imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Amen. Iri somo ry'uno munsi rero twerekeza kuri Kristo uhangayikishijwe natwe, agatugirira impuhwe kugeza n'ubwo atwoherereje abatuyobora, abatugeza kuri we, za mpuhwe za Yezu, hanyuma agatora n'abandi bazamufasha kugira ngo dukomeze tumererwe neza mu rwuri rwa Kristo, mu rwuri rw'umushumba mwiza Yezu Kristo. Uko niko Imana natwe tugirira impuhwe ku mpuhwe zayo, gratuitement sans rien payer. Imana ikaduha nta kiguzi tuyihaye, Imana ikatwitangira ntacyo tuyihaye, igakureba igakugirira impuhwe. Natwe mu buzima bwacu Imana iratureba igatugirira impuhwe, ibidusaba ngo natwe turebe bagenzi bacu maze natwe tubagirira impuhwe. Ngira isomo ry'uno munsi ritwerekeza uburyo Imana ihora ibabajwe n'ibibi ukora. Rimwe rimwe kwibutsa iti uribuka cya gihe nagukoreye bino, uribuka cya gihe, none se ukuri gukora amabi kandi ngenda no gukoreye neza, uri gukora iki? Imana igahora ihangayikishijwe n'ubuzima urimo, n'ubuzima bwawe bubi cyangwa bwiza, igakugirira impuhwe, igakuba hafi muri byose. Ingingo ya kabiri ni Imana yiyemeje gukora mu buzima bwawe. Nyuma y'uko Imana ikurebye igakugirira impuhwe, ikabona ko hari aho utaragera, nekomeza kugenda igufata akaboko, igutwara, igatwara umuryango wa Isiraheli, igatwara kiliziya, igatwara buri wese ku ruhande rwe, buri wese n'umwihariko wa Nyagasani. Niyo mpamvu hakurikiraho ikindi gikorwa gikomeye Nyagasani akora, kuduha abashumba, kutwoherereza intumwa. Twumvise
ivanjiri nyuma ko yazagize impuhwe atoye intumwa zizamukurikira zikamukurikiza zikajya kogeza ubutumwa akabaha misiyo yo gukiza ubutumwa bwo gukiza abantu bw'ubutumwa bw'intumwa koko no gukiza nta n'umwe watoreye kwica twese twatorewe gukiza izi ntumwa Yesu zihamagara amazina yabo natwe bitwibutsa ko Nyagasana atuzi kandi yagiye kugutuma araguhamagara izina ryawe niryubahwe kuko Nyagasana rikoresha akujyana mu butumwa kuri urutonde rw'intumwa hari abazitwara neza ariko hari n'abazitwara nabi ariko ntabwo aricyo Nyagasana yadutoreye. Nyagasana yadutoreye kumukurikira kumukurikiza kubana nawe ndetse no gutwohereza nawe nanjye tuze kongera turebe icyo Nyagasana twifuzaho icyo Nyagasana yadutoreye ese ndacyagikora icyo nicyo Nyagasana yemeje gukora mu buzima bwawe yiyemeje no kugutora kugira ngo agire gute kugira ngo gutume uracyasohoza neza ubutumwa ko Nyagasani yabugutoreye buri wese afite ubutumwa Nyagasani yamuhaye na niyo mpamvu y'aya mazina tuza kumva adahuye nubwo bahamagara ikintu kimwe kujya mu butumwa bwo kujya gukiza ntago tuzakiza kimwe hari igihe uzakiza abarobyi undi agakiza abacuruzi undi agakiza abari ku nzira undi agakiza abari mu nyanja undi agakiza abari mu ishuri undi agakiza abari ku muhanda undi agakiza abari mu murima buri wese afite aho azanyura buri wese afite icyo Nyagasani yamutoreye umwihariko wawe ni uwuhe mu butumwa Nyagasani yaguhaye. Nyagasani kandi ntatora abashoboye gusa ahubwo abatoye arabashoboza ngize impuhwe za Nyagasani ntabwo dushobora kwiyemera ngo twebwe turashoboye oya Nyagasani ntabwo agendera kuri ndashoboye ahubwo agendera ku mpuhwe ze agendera ku rukundo rwe bityo nawe akagutora. Ntabwo Nyagasana dutora ko turi beza ahubwo tuba beza kubera ko Nyagasana dutora. Ntabwo Nyagasana dukunda kuko turi beza ahubwo tuba beza kuko Nyagasana dukunda. Amen amen. Ingingo ya gatatu nyuma yuko wumvise ko Nyagasani agukunda kubera impuhwe ze kandi nawe akanaguha n'ikimenyetso cyo kuguhamagara akagutora akagutuma ku buryo bwa gatatu hari nicyo yifuza ko wamukorera. Hari nyiri ubutumwa hari ubutumwa guhaye ariko arifuza ko mwakorana ubwo butumwa agakubwira icyo ugomba gukora muri ubwo butumwa icyo akora mu butumwa bwawe. Mutagatifu Agustini niwe wavuze ati Dieu nous a créé sans nous mais il ne nous sauvera sans nous. Ngo Nyagasani yaturemye la création nta ruhare tubigizemo utazi n'ukuntu bigenze wagiye kubona ubona wisanze ku isi siko bimeze ariko mu kujya kuducungura bwa buzima watangiye bwo ku isi bizagombera uruhare rwawe mu mukiro wawe no mu mukiro w'abandi. Nguko natwe hari icyo Nyagasana dusaba participation yacu Nyagasani ubyikorera ariko natwe dusaba agakeregeshwa kacu kugira ngo dukorane nawe mu mukiro hamwe intambwe 100 icyo ni kigereranyo intambwe 99 nizo Nyagasana atera aza gusanga hanyuma akagusaba nawe agatambwe kamwe kugira ngo musanganire ubundi byuzura 100 umuti uboneke ubutumwa bukoreke umukiro uboneke. Ese wowe ako gatambwe kamwe ujye ugatera? Nyagasani ntabwo adusaba ibintu bihambaye. Nyagasani kandi ntabwo aduha umusaraba ngo twikorere urenze ubushobozi bwacu. Buri gihe Nyagasani adusaba ibyo twashobora. Ako kantu umubyeyi wari ukazi ntabwo Nyagasani ashobora kugusaba ibirenze ibyo yaguhaye. Buri gihe agusaba ibyo nawe washobora. Ese ushoboye iki? Ese ufite iki ngo mpereho? Nyagasani natera 99 agasanga utaratera kagatambwe kamwe aho ntazisubirirayo. Nguko abenshi dutenguha Nyagasani kubera kwanga gutera kagatangwe kamwe rwa ruhare rwanjye nkanga kurushyiramo. Nguko uko Nyagasani ashobora kukugirira impuhwe yewe akanagutora ariko ukamutenguha ukanga kujyayo akaba mwana ati mvoma ruvomoka noneho ndizamukiye. Nuko kubera amagorwa ibibazo ibitotezo ibyago ati sinongera gusubira hariya iki singikora. Nyamara Nyagasani we araguhamagara ati urwaho uruhare n'uruhe ufite iki ngo mpereho. Nyagasani yatoye bariya haraho yarabakuye ba Petero ahantu yabakuye ba Matayo ahantu yabakuye bari bafite akazi nuko arababwira ati muze aho hantu rero Nyagasani azajya hagusanga akubwira ati ngwino uruhare rwawe kugira ngo Nyagasani naza kugushaka azakubone aho azagusanga uri hehe. Aho hantu Nyagasani azagusanga rero niho tugomba buri gihe guhora tugira gute guhora twitegura buri munsi
ubutumwa bwa nyagasani bugira aho bufatira. Nyagasani ntabwo ari ikivejuru ngo aramanutse gutya, agera n'ahera, ahera no kuri aya mazina yacu, agahera ku myuga dukora, agahera ku butumwa usanzwe ufite. Nuko akubwira ati ngwino nkurikire kandi unkurikize, ngiye kugutuma kandi untumikire. Uruhare rwanjye ni uruhe mu mukiro wanjye n'uw'abandi? Ngiye gukubwira inkuru kugira ngo iki cyumweru nawe uze kureba uruhare rwawe mu mukiro wawe n'uw'abandi. Umunsi umwe hirya kure mu gihugu cya kure, ngo umugabo yari umuntu mwiza, asenga, ari umugiraneza, ku buryo bari baramwise mugiraneza kubera ibikorwa akora. Yita ku mfubyi, yita ku barwayi, arihira abana amashuri, mbese akora ibikorwa byinshi cyane by'urukundo, n'umuntu mwiza. Nuko bamwita mugiraneza kubera ibintu babonaga akorera abandi benshi muri ako gace yari arimo. Umugiraneza, umugiraneza rero uko yakomeza kugenda akora neza, abantu bamwishimiye. Mu gihe cyaje kugera rya biryo ko nyine ntagahora gahanze, umugiraneza ngo aza kurwara, araremba. Ngo utegereje ko nkubwira uburyo agiye gupfa asize biriya bikorwa by'urukundo. Umugiraneza rero ngo baza kumujyana kwa muganga. Bamugejeje kwa muganga, yarembye neza, arembye bikomeye cyane, yenda gupfa. Muganga aramusuzuma, arangije ngo muganga amuha imiti. Ngo amuha imiti, ngo abwira umugore we ati umva rero ngwino nkubwire ukuntu umugiraneza azajya anywa imiti. Ati rero umugiraneza, iyi miti iragutegeka ibintu bibiri, ikubuze n'ibindi bibiri. Ati icya mbere gusaba ni ukunywa amazi menshi no gukora siporo. Ibindi bibiri ikubuza, iyi miti izirana n'inyama, ikazirana n'inzoga. Nuko mugiraneza amaraso yongera kunega bundi bushya, ngo kubera ko yari amenyereye kurya akabenzi, inyama z'ingurube cyangwa brochette, ndetse n'ubuzima bw'ikabare, kunywa agasinda. Nuko rero mugiraneza yakira ngo ya miti, ngo ageze imbere iwabo, ngo abwira umugore we ati umva rero madame, nk'uko nabirahiye kuva kera kose ko nzanywa amazi ari uko narohamye, n'ubundi ndakikomeye ntibishoboka. Biriya uriya muganga yigirishe sinabishobora, ni akagambane kariya mwangambaniye. Ubwo rero mwe mucukura imva, kuko sinshobora na rimwe kuzakandagiza amazi mu kanwa kanjye. Erega ikindi naje kubona nuko uriya muganga wasuzumye ari umudive. Niba atari umudive n'umuyisilamu, kuko nibo badakundana n'inzoga n'inyama z'akabenzi. Ubu rero mushake mucukura imva, simbivaho. Nuko ngo ahita hamagara Mucoma wari uri hafi aho ngaho kwikabara ati Mucoma agira vuba, ahubwo unzane indi brochette vuba na bwangu, umbe n'icupa nisomereho, mbaze ingaro vuba hariya n'umwijima uze guhakurikira. Ahubwo ngiye kubaho njya ndisha inkoko ifi, n'ubundi nta jana nta myaka 100 ngisigaje. Nuko mugiraneza akomeza muri bwa buzima, n'ubundi nduze kumbaza uko akomeje kuremba, dore ko cyararwaye cyari kimurembeje. N'ubuzima bw'ikabari yabaye mu gihe kirekire, kunywa gusinda, biza kugera igihe nyine birenge igipimo, araremba. None ati sinzigera na rimwe ndeka ubu buzima. Nasuzumwe n'umuganga w'umudive, urwanya inzoga. Bayoboke b'Imana nimugira amahoro. Nkakubaza ikibazo, uri uyu mugore wagiye kuvuza umugabo we warembye, arembejwe n'ibiyobyabwenge yiroshyemo, wakora iki nyuma yo kumva ko yanze kuva kwizima, ko atazigera na rimwe abirekura? Iyi miti muganga muhaye arayigenza ate? Arayimuhate? Ibaze ubaye uri uyu mugore icyo wakora, ubaye uri uyu muganga wasuzumye uyu mugiraneza, imiti wamuhaye ntayifate, wabigenza ute? Wakora iki? Dusabe inama kudasuzugura ba muganga. Muganga ukuri, muganga yoroho, Yezu Kristo, udusaba kumukurikirana no kumukurikiza, gukora neza buri gihe nyine. Izina niwe muntu mugira neza, ukaba ari gukora neza igihe cyose. Nguko ushaka gukora ibikorwa by'urukundo, ariko ukajya n'utuntu uvangamo, bya bindi byose nanjye kuvuga bikaba 0, bikaza guhinduka 0. Musabe nyiri imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Nyagasana akeneye abamukorera benshi, Nyagasana akeneye abamukorera benshi kurusha abamuvugira. Akeneye ababaho mu buzima bwo kumukurikira kwigomwa kurusha ababivuga gusa.
dusoretse ku bintu bitatu biza kugukebura nawe mu butumwa ufite. Utekereze cyane ku mpuhwe Imana ikugirira, nawe nizo ugirira abandi nizo wigirira nawe ubwawe. Icya mbere, hari imvugo y'igifaransa igira iti il faut se dégager pour mieux s'engager, ngo ni ngombwa kwitazanura kugira ngo ushobore gufata icyemezo, kugira ngo ushobore gukurikira Kristo. Hari ibyo wigomwa, ukigomwa ingeso mbi, ukigomwa ubusinzi, ukigomwa ingeso mbi z'iraha ry'isi, ukigomwa ubusambanyi, ukigomwa ubusambo, ukigomwa ubujura, ukigomwa ibintu wari ufite byaguteshaga umurongo, byari n'ibyakora byagubwenge, kugira ngo ushobore gukora Kristo wese n'umubiri wawe na roho yawe wese nta na hamwe umusondetse. Il faut se dégager pour mieux s'engager. Mugira neza nubwo yakora ibikorwa by'urukundo, ariko yazitiwe n'iyisayo, kuzitirwa n'isayo kugeza igihe ubuze imbaraga zo gukorera Nyagasani, kandi ngo kare kose akorera Nyagasani. Icya kabiri, tumeze nk'aho mubyeyi uzanira umwana indazi 10, none umubyeyi yajya gutega amaboko ngo amusabe mpereza imwe mwana wanjye, umwana agahita amwima. Natwe rero Nyagasani atwitaho, agatugirira impuhwe, akadukunda, ariko yajya kudusaba akantu kamwe ati nawe ukunda mugenzi wawe, yita ku buzima bwawe, kugira ngo ubuzima bwawe nzabukoreshe, kugira ngo uwo mutwe wawe, uwo mutima wawe nzawukoreshe mu butumwa. Ariko tukamuha igice kimwe, tukamuha gusa amafaranga, ibikorwa by'urukundo gusa bya nyirarureshwa, ariko tukamwima ubuzima bwacu, tukiyandavuza, tukiyandarika, kandi ari Nyagasani wabuduhaye. Nguko natwe tubamugira neza ku izina, ariko imbere turi guhemukira Nyagasani, kandi yaradutoye, aradutuma, aradutaka, aradutonesha, none twebwe turi kumutuka. Ubuzima turimo akenshi bukaba bwo gutuka Imana aho kugira ngo dutake Imana, kandi byaba umuntu utiyitaho yashobora ate kwita ku bandi? Icya gatatu tujya gusorezaho ni ukuza kwisuzuma. Ese niki gituma ntagera ku bandi? Niki gituma ngenda atanga serivisi nziza? Niki gituma ntagira urukundo? Niki gituma ntababarira abandi? Niki gituma ntagira impuhwe abandi? Uraza gusanga ushobora kuba ufite umushiha, uhora ushihagura abana bawe, ushihagura ababyeyi, ushihagura abaturanyi. Ibyo bigatuma utisanzura mu gukorera Yezu, ibyo bigatuma utirekura. Ushobora kuba ufite urwango, abantu biciye mu mutima, bya bindi bituma koko udashobora kwisanzura ngo ubashe kwirekura ukorera Nyagasani uko bikwiye. Hari ubuzima ushobora kuba waratangiye kwiyandarika, kwiyandavuza, ibyo bikagabanya imbaraga z'umubiri ndetse n'iza roho. Ntushobore gushyikirana Nyagasani nka burya Musa yashyikiraga n'Imana, ntushobore no gushyikira abandi nka burya Musa yazanaga ubutumwa imbaga. Kubera iki? Hari ibyo wiyahuje, ibiyobyabwenge n'ibindi byose byakujyanye uruhu n'uruhande. Umubiri wawe ntabwo Nyagasani akifiteho uruhare, warawikubiye wenyine bitewe n'ibyo uhakorera, n'ibyo ushaka gukora mu mubiri wawe. Uze kwisuzuma urebe niba utaratangiye kwirata ati nzanywa amazi hari uko narohamye, ntabwo nzanywa amazi, muganga yagutegetse kugira ngo ubuzima bukomeze bugende neza, ushobora gufasha abandi, ariko ati sinabikora. Ibi ngibi kwanga kuva kwizima, kunangira, ibyo byose bituma ducika intege ntidukore Nyagasani uko bikwiye. Nguko kwikunda, ukumva buri gihe wakwinezeza, ubuzima bwo kwinezeza, ntuzigere na rimwe wigomwa na rimwe mu buzima bwawe. Nguko kwanga kurekura ingeso mbi ngo wakire ubutumwa bwa Nyagasani, hanyuma ukabaho mu buzima bwo kugenda uvanga ubuzima bwose, uvanga ibintu byose, uvanga ikibi n'ikiza, ugakora ibikorwa by'urukundo n'ibyiza, ariko ukaba hari ibindi bivangiramo, hari ingeso mbi zindi ugenda uvangamo. Iyo se wagize ngo ntibirangire bibaye zeru, ni ukukibera n'ubundi nta jana asigaranye. Nguko kwiyahura. Nanjye nawe tuze kwisuzuma, turebe aho tugeze dukorera Nyagasani. Nyagasani yakugiriye impuhwe, aragutora, aragutuma, arifuza ko wakora icyo aguhamagarira. Ntabwo uzishoboza, n'ubundi ni Nyagasani uzagushoboza. Tumureke rero atwigarurire, nibwo tuzabaho neza, tubeshweho nawe buri munsi. Mugire icyumweru cyiza, mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masomo Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.